by'ukuri ndabakundaga nk'uko bisanzwe Rubavu perezida yagezeyo, ariko abaturage slogan bafite ni ukuvuga ngo turamukundaga. Urumva ko perezida yageze Rubavu kandi turi muri kampeni yo kwiyamamaza twihitiramo abayobozi dukwiye gutora. Abanyarubavu ati tariki 15 turi tayari, ahubwo yaba basimbutsaga iminsi cyangwa se bakayihutisha. Gusa nyine icyanangaje ururimi rwabo kabisa, baracyafite umuco, ntabwo bahindutse nk'abanyaburayi b'inaha muri Canada. Nk'uko mubizi nyine nk'ibisanzwe njye mfite ijwi originari, ntabwo nyiri nka wa murezi bita ka kajwi wihinduranya akavuga akajwi nk'akabana. Njye mfite akanjye kavuga originari rwose, ni ka kajwi mukunda. Ubu tugeze Rubavu twiyamamaza. Perezida ati inyikirizo ati nanjye ndabakundaga, muzitorera umuyobozi rwose wa nyawe. Nubwo nawe nimereye nk'agasaza, ariko se ntabwo hari icyo mutabona kweri. Amatora koko ubona adashyushye. Tuzamutora Paul Kagame, tuzamutora. Gusa nyine ikintu cyiza nishimiye perezida w'u Rwanda ni uko yishimiye ahantu yageze kweri pe, ku mutekano abarinzwe, kandi yijeje abanyarwanda ko iminsi iri gutinda, tariki ya 15 nk'uko niyo ngoma, tukitorera Paul Kagame igipfusi FPR. Twe turi muri Canada rwose tubikurikirana kenshi cyane, tuba dufite inyota yo kuzibonera umuyobozi wacu kandi turamukunda cyane rwose.